Abantu benshi bari bamenye nk'uko mbyifuza. Okay, ubajije umuntu Pafchi ashobora kugira akamuzi, ariko nago umuziki wanjye gukora nka kwa kundi numva mbishaka, ako buri impamvu buri irahari kuko bimeze ngo imboni buri gihe igihe nibyo nangenda negereje igihe yanjye izahira ngo yongere. So mfite indirimbo nshyashya nakoze muri studio bita Bridge, ndirimbo bita I Love You. Mfite indirimbo nakoreye muri Unlimited bita Isi ya Babiri. Hari indirimbo nyinshi nagiye nkura muri Nalo Road, nzagusangayo. Ni ukuvuga ngo ndi kugerageza gukora indirimbo zanjye neza ndebe ko ntaziteranya. SuperSystem, we still doing big, kabisa. Akeka uri muntu wese ubishaka yahagira. Gisindi cyo nakora, nacyo mfite navuga, byose byanze we. Nakibabaza mu buzima, nko kugira urukundo rutakirirwa n'uwo wakunze. Ehe, byambayeho nakunze imwe bimwe binera kumva nenda gusara numva nahorana n'uwo nakunze kumureba byonyine urukundo mufitiye ni rugira ukorungana